Tongere dukomere imana mashi cyane. Aya mashi yabaye make. Dukomere imana mashi. Aha. Ntabwo mubimenyereye mu gatatu ariko nyine niko bimeze. Ya. Twagomba kuberekana ari Michelle twagomba kumwerekana ku cumweru. Mu z'umweru byinshi ndi byakunze ko bikorwa. Kubera impamvu zitandukanye kugeza ku cumweru kandi bazasezerana muri cumweru kandi discipline y'urusengero nuko umuntu yiyerekana nibura ubundi tujye tuberekana nka gatatu so kuba bitarabaye twasanze uburyo bwonyine twabikoramo ari none ibindi bisobanuro byinshi ngira ngo ntitwabitanga ariko aratubwira ubukwe atubwire mugenzi we hanyuma tumurange yes murakoze yes ashimwe mazina yanjye nitwa Michelle Ngaga sinkabumwe fiance wanjye yitwa Mugiraneza Alice dufite ubukwe ku itariki 10 z'ukwezi kwa gatandatu ubwo n'uyu wa gatandatu uri kuza dote izabera hano bita Parkland kumushumba mwiza bahamenyereye urusengero ruzabera hano muri Four Square reception tuzongera dukorere kuri Parkland rero muratumiwe kuzabara natwe ni nkuko ikomeye murakoze Imana ibahe umugisha ukomere Imana mashi kongere dukomere Imana mashi aha utuntu nka tubiri ubundi abayobozi babo babigisha bari bamugaruye bari bambwiye ngo birangirira aho ngaho niyo mpamvu mbivuze no kugira ngo nabandi bose bari hano mujye mwitabira inyigisho z'abageni kandi cyane hari amatorero azayigisha abantu amezi atandatu murabizi ko ariho muri Kigali amezi atandatu bakakwerekana ubwa mbere bakakwerekana ubwa kabiri kenshi so rero icyo kintu kivuyeho Chakabiri ufite impamvu ituma tutamusezeranye azayitubwire niba ntayuvuze wamufunga gahunda kugeza yesaje siko bimeze icyagatatu tubashigikire mu buryo bwose tubasengere mu buryo bwose tuzabatahira ubukwe abazabatahira uko bazamura ibiganza nta korona kiriho ubu ngubu umubare wose barawemerewe ndumva ari ibyo twavuga reka turamura ibiganza tubasabire mugisha bategura iyi gahunda mana nkuru mana nziza Michelle na Alice urabazi bakeneye ubufasha bwawe bakeneye favori yawe mugihe bategura uru rubanza ruraremereye rukeneye ubushobozi rukeneye abantu rukeneye amaboko y'abantu cyane cyane amaboko y'Imana umwuka wawe wera aje muri gahunda zabo yoroshe imitima y'abantu abashigikire abasengere bazabatahire n'ubukwe mana nkuru mana nziza tuzi neza uburyo wigaragaza mu bukwe uburyo wigaragaje mu kwe bw'ikana y'igariraya no ku munota wa nyuma nabo mwami ibizo bakibura muri kicumwe rusha nyuma ubizane kandi bizagende neza zose biguheshe icubahiro tugukomeye amashyi menshi tugushima murakoze cyane